Mbere ya byose ndabanza gushima Imana yari iduhaye amanota niyo gushimwa. Icya kabiri ndongera nkashima abakinnyi ba Bugesera bagerageje kumva konsinye tuba twabahaye, tukaba tubonye intsinzi. Ni icyo kubashimira kuko bagerageje kubikora. Ikindi ni uko niwo mukino wa mbere dutsinze mu mikino itatu twari dukinnye. Twakiniye hanze imikino ibiri twarayitsinzwe, nibaza ko natwe twari iwacu yari avantage yuko natwe tugomba kubona amanota atatu nk'abantu bari iwabo. Nibaza ko ibyo guhindura byari byinshi, kuko urabona ko dufite abakinnyi bashya 70%, ubona ari abakinnyi bashya. Hari ama automatisme abataraza, ariko umunsi ku munsi ko tugenda dukora entraînement, tugenda dukosora, birimo biraza. Nibaza ko nibyo gushima. Tugakomeza tugategura ni championnat. Ni championnat ntago iba byoroshye, uratsinda ejo ugatsindwa ukanganya. Nibaza ko igihari ni uko tugomba kumentena uburyo bwo gushaka intsinzi ihoraho. Nibaza ko nta kintu, nta bakinnyi bahindutse. Abakinnyi bakinnye kuri Musanze nibo twakinishije. Ni gusa habaho guhindura sisiteme. Wakinnye kuri Musanze si uri bukine kuri Kiyovu. Kiyovu ni ekipe nkuru, ni ekipe yabaye ya kabiri muri shampiyona. Hari icyubahiro tuba tugomba kuyiha nka Kiyovu, ariko bidakuyeho ko na Bugesera ari ikipe nkuru. Mubwo Kiyovu iruta, ariko ifite abakinnyi, ifite abantu bagomba kumva icyo tugomba gushaka. So nibaza ko abakinnyi bagerageje kubyumva. Ku bw'amahirwe duca muri humye rya Kiyovu, niyo wabonye ko twabonye intsinzi. Next time harakurikira iki? No, ni championnat tugiye muri break ya national, ariko tugomba kujya gufiringa iyi victoire. Ariko igikurikiyeho ni ukuyifiringa tunatekereza umukino uzakurikiraho, kuko hari igihe intsinzi nk'iyi ngiyi zikaba nziza, akabaho continuité ya victoire, gukomeza gutsinda. Hari n'igihe iza iyo habayeho kwirara nka ekipe, usanga nabwo bidusubiza hasi. Iyo ni management yacu nk'abatoza na ekipe na komite. Nicyo kintu tugomba gukora kugira turebe uburyo twahozaho iyo ntsinzi.